igorora umusemburo w'ibitekerezo yubakumwe n'ubwiyunge urubuga rw'ubwisanzure mu nzira y'ubumwe n'ubwiyunge igorora igorora ni ijwi rya komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge. Bakunzi b'ikiganiro igorora, ndabasuhuje kandi mbifuriza gukomeza kugubwa neza. Mu kiganiro cyacu uyu munsi turaganira ku bikorwa by'isanamitima, bikaba byibanda ku biganiro bigamije ubumwe n'ubwiyunge hagati y'abakoze genocide yakorewe abatutsi bari muri gereza n'abarokose genocide yakorewe abatutsi hagamijwe komorana ibikomere. Ni muri urwo rwego ikiganiro cyacu kibanda ku ihame ry'ubumwe n'ubwiyunge ryo komorana ibikomere no kubaka ubwizerane mu Banyarwanda bishingiye ku kwicuza, gusaba imbabazi no kuzitanga, kuvuga ukuri no kubaka icyizere cy'ejo hazaza. Turi kumwe muri iki kiganiro n'umuyobozi wa Fondation Dide wita ku bikorwa by'isanamitima muri gereza za Huye, Nyamagabe na gereza ya Rusizi. Aratuganirira uko gahunda y'isanamitima ikorwa ku bagororwa bari hafi yo gusubira mu muryango nyarwanda. Turi kumwe kandi n'abagenerwa bikorwa ba Fondation Dide muri utwo turere n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze, batugaragariza uko ibiganiro by'isanamitima bibafasha mu kubaka ubumwe n'ubwiyunge hagati yabo. Nimucikwe muri iki kiganiro mugiye kugezweho nanjye Efrem Murindabigwi wa kibateguriye. Ikaze mu kanya gatoya. Reka tubahe ikaze mu kiganiro igorora cya Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge, aho tuganira ku bikorwa by'isanamitima. Turatangirana n'umuyobozi w'umuryango Fondation Dide wita ku isanamitima, Madame Mukansoro Odette, aha tugaragariza ibikorwa by'uyu muryango mu gutegura abagororwa bafungiye icyaha cya Jenoside yakorewe Abatutsi mbere y'uko basubira mu muryango nyarwanda, nuko babahuza n'abo bahemukiye. Hari ugukora habanje gukora imfashanyigisho zagombaga kwifashishwa muri uwo mushinga, ndetse izo mfashanyigisho n'izijyanye n'uburenganzira bwa muntu muri rusange, uko abagororwa by'umwihariko ubuzima bwo mu mutwe bw'abagororwa, ubumwe n'ubwiyunge, gusubiza mu buzima busanzwe abagororwa bagiye kurangiza ibihano. Ku bagororwa urumva ni benshi, twebwe twibanze cyane cyane ku bendaga kurangiza ibihano. Ikindi twakoze ni ugukora ubukangurambaga mu kwigisha amategeko n'uburenganzira bwa muntu muri gereza. Hanyuma habayeho no guhitamo no guhugura abakangurambaga, aho twita abapredikateri, kuko urumva muri gereza haba harimo abantu benshi, ntabwo umukozi wacu umwe cyangwa se babiri baba bashobora kuba aribo babikora. Ikindi tuba dushaka ngo cya gikorwa kihagume n'igihe Dide yaba itagihari, abagororwa bakomeze bakigire icyabo. Ikindi cya nyuma yo guhitamo abo baperedikateri, habayeho ubujyanama bwa mvura nkuvure hamwe n'inama bigenewe imfungwa ziri hafi yo kurekurwa. Ibyo ngibyo uko twabikoraga, ubwo byanya hari amasomo yagendanaga nabyo, ariko noneho ntabwo ari muri gereza gusa twakoreraga. Dukorera no mu karere ka Nyaruguru ndetse no mu karere ka Nyamasheke, kuko abo bagororwa aho bagomba gusaba imbabazi ni abaturuka muri utwo turere uko ari tubiri. Aho rero naho twagize abafatanyabikorwa badufashije mu gukangura abagombaga gusabwa imbabazi, tubita abahuza. Abahuza muri Nyamasheke dufitemo batandatu, muri Nyaruguru naho ni batandatu. Wenda icyo ntari nkubwiye ni uko muri ya magereza abakangurambaga bagiye bihumbira mu matsinda. Hari amatsinda ya mvura nkuvure arimo. Muri gereza ya Huye harimo amatsinda 9, ariko harimo abakangurambaga 30. Muri gereza ya Nyamagabe harimo amatsinda 10 y'abagore, hakabamo abakangurambaga 33. Ni ukuvuga abakangurambaga 30 b'abadamu, burya harimo n'agace gato karimo abagabo, n'abakangurambaga 3 b'abagabo nyine bafasha abandi bagabo. Muri Rusizi rero ho hariyo amatsinda 13, ni amatsinda ya mvura nkuvure 13, hakaba harimo n'abakangurambaga 30
bagenda nyine bakangura bagenzi babo hirya no hino. Mukansoro avuga ko gutegura bagororwa bari hafi yo kurangiza ibihano bikurikirwa no kubahuza nabo bahemukiye bagatangira urugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge baganira ku biganiro by'isanamitima gusaba imbabazi no gutegura abo bazasanga mu miryango. Twabonanye n'abayobozi 43 muri Nyaruguru, tubonana na 50 muri Nyamasheke. Aho ni babandi bamugororwa nataha hari urugendo yakoze, kuko ubwo iyo birangiye yamaze kumva hari aho ageze yandikira urwandiko abo yumva agomba gusabira imbabazi abantu yiciye cyangwa se abantu yahemukiye. Iyo rero yanditse babandi nabo baramusubiza, akenshi bamusubiza baza kumureba barahuzwa. Niyo mpamvu n'inzego z'ibanze ziba zigomba kubimenya, kuko n'undi wa muntu azataha hahandi muri ya community. Bisaba ngo ba baturage batuye hahandi babe bazi ko umugororwa witwa Kanaka yakoze jenoside agiye kuzataha muri 2021, babe babizi n'inzego z'ibanze zibe zibizi, naza bose babe babizi kimwe kuza ameze nk'umuntu utunguranye. Muri ayo matsinda umusaruro wenda niho nagenda nganisha, abagororwa 31 bo muri gereza ya Rusizi bamaze gusaba imbabazi bajyanywe aho bakomoka I Nyamasheke, babonana n'abaturage babonana nabo basabira imbabazi. Ariko nk'uko nabivuze mbere yo kumujyana muri community, aba babandi baba barabanje kuza kubonana nabo kuri gereza, ese gusabana imbabazi za bwa mbere bagenda basurana bakaza kuri gereza bakaganira, ndetse akanavuga wenda aho baba barashyize imibiri yabumishe bagatanga amakuru bakavugana n'andi makuru yo ku musozi nyine aho baturuka. Hanyuma igikorwa cyo kubahuza ubwo ku bantu b'i Rusizi 31 barahujwe. Abagororwa 45 bo muri gereza y'abagore ya Nyamagabe bamaze gusaba imbabazi, harimo 32 bavuka muri Nyamasheke na 13 bavuka muri Nyaruguru. Hari abagororwa kandi 31 bo muri gereza ya Rusizi bari banditse basaba imbabazi, bari bategereje nabo ko abo bandikiye baza kubareba. Ubwo nabyo icyo gikorwa kirategereje. Hari kandi na 16 nanone ba Nyamagabe nabo bari bategereje kuzajyanwa I Nyaruguru, bari barahujwe ariko batari bajya muri community. Hari rero n'abagabo 5 ba Rusizi biteguye gusaba imbabazi mu ruhame I Nyaruguru. Icyo nacyo ni igikorwa aho bari kurira inama cyaba mbese muri rusange naho ngaho ibikorwa byari bigeze. Mukomeje kumva ikiganiro igorora cya Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge. Tumaze kumva uko nyuma yo gutegura abagororwa batangira guhuzwa n'imiryango bahemukiye. Reka noneho twumve uko abafunguwe bamaze kurangiza ibihano batugezaho ubuhamya bwabo bw'uko babohotse n'uko babanye n'abo mu miryango bahemukiye. Fideli Muderi avuka mu karere ka Nyamasheke yarafunzwe aburana atemera icyaha, ariko nyuma yo kwigishwa no kuganirizwa ku biganiro by'isanamitima arabohoka yemera kwirega no kwemera icyaha aza gufungurwa. Ubu abanye neza nabo yahemukiye. Nageze hanze nasuye Kayiranga Beatrice na Kampa ko Kostazia, nashoboye kubasura nkurikije uko nabisobanukiye by'ubumwe n'ubwiyunge. Nasize nshishikarije abandi nasize muri gereza ko nabo bagomba gushishikara kugira ngo basange abantu imbabazi ziraruhura, nuko imitima nyine iba yarakomeretse ariko ikongera igakira. Ko naberekaga ko mfite ibyishimo kuko nabonanye n'abantu nahemukiye tukaba twaganiriye, nuko n'uyu munsi rero iyo gahunda numva nayishishikariza umuntu ari we wese kugira ngo aruhuke ku mutima, kuko umutima uriho ibikomere nyine urumva ko ari ikibazo. Ariko mu matsinda twabemo yitwa Mvura Nkuvure, nabwiraga ko umuntu ataruhuka atamaze gusaba imbabazi umuntu nyine yahemukiye, kandi ko byamuruhura amaze kubonana nawe kugira ngo nawe yumve ko umutima uruhutse kandi ubohotse, akagenda yumva ntacyo yikanga kandi ntacyo yishisha. Kanyabashi Yohani wasabye imbabazi nyuma yo gufungurwa, yatangiye ubuzima kandi afashwa n'abaturage asanze barimo nabo yahemukiye. Ubu nawe ubuzima bwe bumeze neza hamwe nabo yahemukiye.
ndumva nta kibazo rwose mbanye n'abantu neza n'abaturanyi beza narahageze rwose baranyakira mbega bamwe bari no kunsanasana bakamfasha nyine ishoboka urabona imyaka 13 nta kintu umuntu abariho ariko banyakiriye nk'umuntu wabananye n'abantu nabo n'igihe cya Jenoside ufite kwigenda ibyo byabaye ariko nabisabye imbabazi nawe yaranyemera ndumva gahunda y'umwe n'ubwiyunge yatugendeye neza twarahuguye rwose turabyakira kugeza ubu ngubu nta macakubiri twarayiringe mbega kubimba twava muri gereza turi abantu dusabana ubu turahingirana turasangira iyo umwe abonye umutobe n'ubwiyunge byabaye bya korona ariko iyo duhuye tusangira agatobe tukaganira tugasurana mbega nta kibazo rwose iriya nyigisho badukoreye y'ubumwe n'ubwiyunge ndumva yagenze neza kabisa. Imiryango y'abakoze Jenoside ifite abayo bafunze nayo yagiye yegerwa nyuma yo kuganirizwa igatera intambwe yo gusaba imbabazi. Uyu yasabye imbabazi azisabira nyina ufungiye icyaha cya Jenoside. Ni mama ufunze usaba imbabazi ko data yitabye Imana. Hari abana rero badusigiye nyuma tuza guhunga nyuma ntibaboneka data arapfa. Ubwo rero icyo mama asabira imbabazi yuko data witabye Imana atazi aho abana baba baragiye kugira ngo baboneke. Abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bahujwe n'ababahemukiye nabo bemeye gutanga imbabazi kandi bongera kubana neza nta rwikekwe. Kampoga Constance yatanze imbabazi kubishe sumubyara. Samweli ni umwe mu bishe papa yaraguranye arakatirwa aza gusaba imbabazi avuga urupfu rwa papa n'uruhare yarugizemo. Kera yuko nari mfite abavandimwe nge namubwiye ko nta muha imbabazi ntabanje kubaza abavandimwe bari bari kure babajije barambwira bati niba ari kuvuga urupfu rwa papa uko yapfuye akaba gusaba imbabazi niwe wari uri aho ngaho uguhaye uburenganzira niba ushaka kuzitanga wazitanga niba utabishaka wabireka. Muntu ubwo yasubiyeyo asubirayo ntamusubije ariko hashize iminsi nk'ibiri arongera aragaruka asaba imbabazi ndazimuha. Hari undi wigishijwe na Fondation Dide yitwa Fidel Mideri nawe yagize uruhare mu rupfu rwa mama bamaze kumwigisha kuri gereza azasaba imbabazi tunajyayo turagenda badusaba imbabazi mu ruhame imbabazi turazitanga ubu yaratashye mbona tubanye neza nta kibazo. Amaze igihe gito yatashye amaze kusura gatatu yewe kubera yuko nari mfite impungenge z'urupfu rw'umubyeyi wanjye amaze gusobanura neza uko yamwishe uko bamwishe igitero cyamwishe ye numvise mbaye nkuruhuka ku mutima kuko ntari nzi iby'urupfu rwe kwimvaho ariko numvise nduhutse ku mutima menyeye ku rupfu rw'umubyeyi wanjye nkumva nta kibazo imbabazi nazimuhaye cyane ko nawe yitwara neza nta kibazo dufitanye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bushenge mu karere ka Rusizi avuga ko ibikorwa by'isanamitima byakorewe muri uwo murenge byatumye abasabye imbabazi n'abazitanze bazamura igipimo cy'imibanire myiza bikuraho n'urwikekwe hagati yabo. Kubegera kwabo hari intambwe byabateje inkuru yo kubanza kumva uburemere bw'ibyaha bakoze ndetse no kubyemera muri bo akabona gutera intambwe yo gusaba imbabazi. N'umusaruro umwe ku ruhande rw'abakoze ibyaha ku ruhande rw'abahemukiwe bakorewe ibyaha bya Jenoside mu kubaganiriza harimo abumvaga bakibara n'ikibazo cy'intimba ry'uko n'uwo bahemukiye umuzi ariko atari yanatera n'intambwe nibura yo kwemera ubuhemu n'ibyaha yabakorerwa mu by'ukuri kubwe yabyumva akanabisabira imbabazi. Ku ruhande rero rw'uko nabo ubwabo baganirijwe bakategurirwa iyo gahunda bakabwirwa ko hari abantu bitegwe kuba babasaba imbabazi hari icyo byabagabanyirije ku bijyanye n'uko umutima w'umuntu wahemukiwe wari umeze barebwa mwemukiye. Ubwo ndore y'isanamitima ndavuga ko nk'ubuyobozi yatanze umusaruro mu by'ukuri impande zombi. Ubutumwa dutanga nk'ubuyobozi ni ubutumwa n'ubundi bwo gukangurira buri munyarwanda wese kumva ko gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge ari nayo ntego nyamukuru y'igihugu cyacu nyine bishingiye ku mateka mabi twagize by'umwihariko ibikorwa bibi bya Jenoside yakorewe Abatutsi muri iki gihugu cyacu. Ubutumwa rero bukomeza gutangwa no kuva ku bumwe n'ubwiyunge ari umusingi w'ibindi bikorwa bikomeza nibura abantu bumva ko bari mu cyerekezo kimwe zahereza umugozi umwe ndetse n'amateka tubayeho kandi cyane ibibi byatubayeho twese tubyumva kimwe. Nshuti bakunzi b'ikiganiro Igorora, icyo uyu munsi kigeze ku musozo. Wumvise ko ibiganiro by'isanamitima byafashije abari bafungiye icyaha cya Jenoside gusubira mu buzima busanzwe kandi banoza imibanire n'abo bahemukiye. Wumvise kandi ko abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi batanze imbabazi nabo babohotse babana neza n'ababahemukiye nta rwikekwe. Ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa icyifuzo ushaka kutugezaho waduhamagara kuri wa murongo wacu utishyurwa 18 88. Wanakomeza gukurikira ibiganiro bya Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge ku rubuga rwacu rwa interineti ari rwo www.nurc.gov.rw. Iki kiganiro wanagikurikira kuri YouTube channel ya Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge, hariyo Unity Reconciliation Rwanda. Mugire ibihe byiza.
naho utaha mwari kumwe nange Efrem Murinda Bigwi wabateguriye nkaba nabagejeje muri kiganiro cy'uyu munsi. Igorora n'umusemburo w'ibitekerezo yubakumwe n'ubwiyunge uruga ubwisanzure mu nzira y'ubumwe n'ubwiyunge. Igorora ni ijwi rya Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge.